Muraho neza Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, nongeye kubasuhuza. Ni umukobwa wanyu Nelly. Ndagira ngo rero twakire hano umuntu tubana muri ino industry mbamo, duhorana mu buzima bwa buri munsi, inshuti yanjye, umuvandimwe, nyine twabaye nka famille. Mureke twakire Mike. Nari nzi ko uriya mwana yatashye, none ndaba baramugaruye. Ko mumugaruye Samora? Muraho neza, mujye mwihangana ibintu by'ababyeyi, mba ndi kureba ibya hano ndeba n'ibyariya. Ariko ni byiza, ni ukuri. Ndi kureba umwana nkumva nanjye nabyara. Ageze aharyoshye, ntabwo uzi ko ni igiseke kiryana. Urasetsa mukecuru wenda. Uri kubona ji ugahisha. Genda ufate phone. Bajya kubacyura? Turabazanira inkoko yanyu. Turanatahana iyo nkoko nyirya. Twagiye. Rero ufate na nuza na Miki? fanta yawe. Neri, ndagukunda, ndagufana. Merci, ni ukuri. Ejo yitwa Grace n'ureramura. Twabaye n'inshuti. Fanta yarayemera mura. Iyi ni umunyamahanga. Ariko nabonye iyo muhuza vibe, none se sinamucurangiye akanyemera? Yibonera Ahubwo aga wenda. Aga niwe aba yishakiye akamutera. Ahubwo impamvu ntabwo ajya apfa kuva mu rugo. Nagaramenyera Ni abantu. ubwa mbere nyine yisanze ari mu bantu bangana gutya. Ubundi nyine Iri zuba ababona. nta kintu riri kugutwara hano riri inyuma. Mwavuze. Eh? Kora man. Izuba. None se Miki, bimeze bite? Meze neza. Ndamara narayumvisha nafunguye cyane. Ese ko wagira kuri kundeba nk'umuntu utazi? Ntabwo twaherukanaga reka. Twerekana nayiga gusuka. Utariga gusuka, ukiri Nsigaye nsuka. agahungu. Nsigaye nsuka. Miki asigaye yambara ibintu birebire, manura barebe. Miki asigaye yambara ibintu birebire, ni Nabaye ukuri. umumama. Miki asigaye yambara ibintu birebire. Nabaye umumama, umugabo wanjye ntabwo akunda ibintu bigufi. Nibaye nawe arazobi. Ese reka nkubaze, tukiri aho, we na Regis? Tumeze neza. Nyine like how? Nakunira iwamba bari wa mukobwa. Nka chéri nyine, abantu basigaye bavuga ngo aga arahari na Regis arahari. Bombi bari mu buzima bwawe? Yego. Nk'aba boyfriend bawe bombi se? Reka mbabwire, ntabwo ngiye nzaza ngo ngiye kuvuga ngo nkundana n'uyu, nkundana n'uyu. Uzajya uba uri kumwe nawe n'uzajya uba ukundana Yego. nawe. N'uyu tuzaba turi mu rukundo. Ubu uri gukundana naga kuko ariwe mbasanganye. Nimbasangana na Regis, uzaba uri gukundana na Regis. Ariko usibye wenda ko abantu nyine ari ukuntu bafata ibintu uko bitari, uri kumva? Regis turakorana, uri kumva? Twebwe njyewe ikintu nizeramo nuko twabonye ibyo dupfa biruta icyo dupfana cyane. Ugasanga twe turi mu matiku cyangwa abantu batwanarizaho ibintu bo bakinjiza. Mwebwe nta kintu Twebwe mubikuraho. Ntabyo, uri kumva? Nta si ubu nagusobanura gute? Ikintu nababwira, Regis tumeranye neza, nta kibazo dufitanye, turakorana, ni inshuti yanjye, ni ibyo ngibyo. Kandi nibyo by'ingenzi. Ubucuti buruta ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Oya, ni byiza, ni ukuri. Njyewe nabibonye mpita mvuga. Nese ko utampamagaye ngo umbaze? Njyewe buriya rero ndabanza nkatuza, kubera ko urumva naravuze Miki na Regis nyine, ariko mpita numva yuko ewa ni ibintu noneho bigiye kubasaba, kandi byahise bitanga umusaruro mwiza, ari kuri wowe, ari no kuri we, mwese nyine byabaye sawa, kandi nibyo bya mbere. Noneho ikindi kintu, ko njyewe uno munsi ndakubaza, ntabwo uri bunyire. Ngiye guhora mbona we na daddy mwakozanyijeho koko, ndavuga Miki abaye iki noneho? Daddy se we? Rero usibye ko twanabisobanuye, biriya bintu byabayeho man, hari abantu baba bashaka guprofita nyine, hari ukuntu Profitira mu kavuyo. Uba uri kumwe n'abandi bantu, uri kumva? Bakifuza ko ushobora kugirana na buri wese ikibazo kugira ngo abantu bumve ko udashobotse, kandi atari ko bimeze, uri kumva? Daddy nyine yakoze ikiganiro avuga kuriya, gusa njye nawe kuri twari tukuzi, ni natwe, ni njye nawe, ni natwe twatije umurindi ibintu kugira ngo nyine bigere kure, abone ko nawe arabizi nyine ko abana n'abana benshi batamukunda, abone nyine ko ari kumwe n'abantu, twe tubituze umurindi. Njye n'abantu baravuga. Duhita dukora ikiganiro kwa Irene, tubasobanura situation ukuntu yari imeze. Yego. Uri kumva? Narakibonye. Njyewe rwose nta kibazo mfitanye na Kira, tumeranye neza. Ku kintu kijyanye se nuko Kira ari gukina cyo. Rero reka nkubwire Neri, buriya kintu wakize. Uri kumva? Ntibazakubeshye. Kubera ko ahubwo reka nkubwire, Kiramani we ashobora kuba yaravuze akavuga ati wenda ibintu uko byari bimeze ntabwo ariko bikimeze. Kandi ku muntu wese ukoresha YouTube niko bimeze. RPM yaramanutse. Wenda ubu ngubu uko biri hari akantu gato gatangiye kwiyongeraho, ariko RPM yaramanutse. Nako yaramanutse, uri kumva? Rero Kira kubera ko wenda afite abantu benshi yagombaga guhemba, nta nubwo ari kubabwira ngo RPM yamanutse, kuko ntabwo babyumva, hari n'abadakoreshamo YouTube batazi ngo RPM ni ibiki n'ibiki. Rero we yakomeje kubahembagira n'azajya yikoramo. Rero we kuvuga ngo ibintu byagabanutse ntabwo bivuze ko yakennye. Ntabwo ari hasi. Ntabwo ari hasi. Ntabwo wenda kiri ego. Uri kumva? Niyo mpamvu nyine abantu benshi, abantu bose nabonye yabivuga. Kandi baravuze ngo banagurishije n'imodoka, basigaye atega moto. Simbizi nakubeshye. Ngiye gusa durira mu kiganiro kwa Irene, ni Irene wamuzanye mu modoka ye. Naho kuvuga ngo yegurishije ntabwo naba nkubeshye, ntabwo mbizi. Gusa nabonye abantu bari kubicururizamo pe. Bari kubicururizamo, ariko ku kindi kintu bari kuvuga ngo cyamukenesheje ngo n'abakobwa akoresha, kandi nanjye ndimo nawe urimo, twese aradukoresha. Ukumva twamukenesheje gute? Ngo nyine urumva ngo twaramukenesheje, ngo nitwe mpamvu zo gukina ziwe abakobwa akoresha. Abakobwa zawe impamvu zo gukina gute? Nanjye ntabwo mbyumva. Nize nimba umuntu aza mu kazi k'umuntu akamwishyura, aba impamvu zo gukina gute? Nanjye ntabwo mbyumva nyine. Urumva abantu benshi bakomeza kuvuga aba bakobwa nibo batumye abakobwa bo muri timu ya Kiramani, bo batumye Kiramani akena. Rero muri timu harimo abakobwa benshi, uri kumva? Ntabwo twamenya abari, ntabwo twamenya abamukenesheje. Baba tubwira amazina tubamenye, tumenye ngo abakobwa bakenesheje Dadi. Cana nkubeshya kuko njyewe noneho ngo sinzi ngo n'abakobwa ngo basaba ruswa y'igitsina muri industry. Hari uwari wayigusaba? Uyu nabivuga. Njyewe nta muntu kamubwira impamvu nta muntu wayinsaba. Njyewe ndindara kuri ya level nashaka kubigusobanurira. Kubera ko njye nizera ko iyo umuntu umuhaye igitsina kugira ngo ushyire mu bintu, ntagakubaha, nta nubwo yumva ko wari ufite Imana, yumva ko hari igitambo watambye kugira ngo uwo mwanya uwubone. Uri kumva? Ariko iyo umuntu akuzanye mu bintu bye kubwo ubushobozi bwawe ufite, akakuzana gukeneye, ibyo bintu birumvikana cyane. Birumvikana cyane cyane cyane. Njye nibaza maybe kuki twe batazitwara, kuki hari abantu bafatirana bakazibaga. Ibyo byo ngo bakaruswa y'igitsina, nta kazi na kamwe utazagiramo ngo ibyo bintu bisangemo. Ariko muri no minsi urabizi ko bari kwibanda kuri industry yacu, noneho bakavuga ngo abakobwa ngo turi muri ino industry nyine turimo ya filme, ngo twagiye dutanga ibitambo kugira tugere aho tugeze. Kandi ndababwiza ukuri, maze imyaka 4 muri sinema, wenda ntabwo menyekanye vuba, ariko maze imyaka 4 muri sinema. Nta muntu wigeze unsaba ruswa y'igitsina, nkubwije ukuri. Reka nkubwire, nta niyo azabona. Ubwiye ko nta niyo bazabona. Nta niyo babona. Yewe mazemo umwaka n'amezi, uri kumva? Nta muntu wigeze uyinyaka. Nicyo nibaza, turi abakobwa babi kuki atari twe bayaka? Njye numva rero uwatswe ruswa y'igitsina rimwe na rimwe nabo babigizemo uruhare, sinzi impamvu. Ubundi reka nkubwire, mba icyo cyo harimo abantu bagira irari. Nako igitsina gabo hafi ya bose baremanywe irari. Uri kumva? Ni bose, si hafi ya bose. Ni bose, uri kumva? Harimo nibyo, ntabwo ibyo bintu byabura muri industry, ni nkuko niyo wajya gusaba akazi muri office ntabwo ibyo bintu byabura. Hari umuntu uba wizereramo ko kuba mwaryamana aribwo yaguha akazi, akumva ko mutaryamanye yataguha akazi. Hano ahantu hose bireze, ntibazakubeshye ngo biba hano na hano na hano, ahantu hose bireze. Sha binanahari, gusa nyine numva nk'abakobwa twe twagafasha umwanzuro ubwacu, twe tugatuma nyine urumva utihesheje agaciro nta n'ushaka kuba, sibyo? Wenda we barakureba bakavuga ati Miki tumwatse wana ni ukwita twanika. Shamaze nta nubwo nyambivuga abantu bansaba nabo nyambavuga. Uri kumva? Cyangwa bakabona uri wa mukobwa wakwegera ukamubwira ati ntago bishoboka. Uzi impamvu se abantu bamfata nk'umunyamahane? Ngiye kuntu meze, ntabwo ushobora kuza kuri kamera ukumbeshyira ngo nceceke. Cyakoze. Ntabwo iyo uje Nimba wenda ugiye kuvuga niba n'umuntu mugiranye ikibazo nta nubwo ushobora kugiceceka ahubwo urakimubwira wowe. Njye mva nkubwire ukuntu bimeze. Ushobora kuza wenda ukavuga ibintu ikibazo dufitanye nawe, ukajya guca ibintu ku ruhande ukabeshyamo ibintu. Iyo umbeshye njye namitanza nkavuga uko byatangiye nta n'ijambo nsimbutsemo. Nanga umuntu uza akigira umwana mwiza kuri kamera. Uri kumva? Njyewe abantu baza wenda uzankunda nkunde uzanyanganyange, ariko njyewe ntabwo umuntu azaza mvuge nabi ngo nshobora gutorera nkabyihorera, isibye ko ngo nsigaye mbihorera kubera ko nabonye n'ubundi uravuga akaba ariwe bita mubi kandi wavuze. Buriya njyewe umuntu nanyita mubi Neri nkakomeza nkamuvinga muri Kigali, nkarya nkanywa nyine ubuzima bwanjye buba bumeze neza. Kunyanga kwe nta kintu na kimwe, ntabwo nyishyurira inzu, nta nubwo bizampungabanya. Ubwo ikibazo nawe mfite ni ikihe? Ntacyo pe. Ngenda kubwiza ukuri ngo abantu bose ahubwo bumvaga ko banyanga, ibaze ko bagaruka kunsaba imbabazi. Kandi ngiye rwose ndakureba nka poa nkakwihorera nta kibazo. Ariko numva ko ikintu iyo cyabaye mu kakiganiro kiba kigomba. Ese ubu naba nariyunze narishize undi muntu Rwanda? Ziriya ni surprise, ni suri umva uzi kudutungura. Njye nabonye urumva nari ndi kuri set. Baba arambwiye ngo na mama zo nyine yakinye muri Finland. Rero sarimo. Are you sure? Deje sunzi. Ngo ngarimo ndavuga ati cyakoze byaranshimisha, ndavuga ati wow. Urumva kuba ndi inshuti nawe, Regis ni inshuti yanjye, uzi kuba mutari inshuti njye nabaga meze nk'iki se byabaga bigoye gusa nibyo bya mbere pe, ibyo bya mbere n'agafilme kanyu kari kurebwa my love. Shana no ibaze numvisha umuntu wavuze ngiye ngo na Killaman ngo nge na Regis ngo twarihuje kugira ngo turangize Killaman. Imagine n'ibyo bintu. Uzi ko abantu bari gushaka kurema ikibazo hagati yanjye na Kira kidahari. Nese ubu murutu kuri nge na Killaman tuzi. Kandi Killaman ari mu bantu iyo mwayipostinze akora collaboration. Killaman abwo ari mu bantu badusapotinga ku buryo bukomeye. None ugasanga nabiboneye kuri Instagram mu mwakoze collaboration. Sinzi impamvu rero abantu biteka buri kintu cyose bashaka kukibonamo ikibazo. Akoreka mubaze Neri. Njye sinzi impamvu wenda nuko naje ibintu byanjye bikihuta, niyo mpamvu usanga abantu bamwe nasanze muri no bintu tudahuza, nuko kuzamuka kwanjye abenshi nta ruhare babigizemo, abenshi arimo n'abancaga intege. Biterwa n'iki umuntu kumva ko dufite ikibazo? Naba nkubeshye gusa we nyine ni ububizi. Icya mbere abakobwa, reka nkubwize ukuri, abakobwa kenshi tugirana amashyari, sibyo? Birahari ibyo byo, kandi ni ahantu hose no mu kazi ako ariko kose, apana kuri industry. Ahubwo njye numva haba kabayeho ishyari ryiza, inshuti yanjye yateye imbere nanjye kangende nyifashe, nanjye nishaka gutera imbere aramfasha. Njye nimba utaramfashe, nimba umuntu ataramfashije mu kubabara kwanjye, gute mu byishimo byanjye ashaka ko tubisangira? Kubera icyo abantu bamushaka kwigira innocent mu gakabi. Njye nimba uzi ko tutabanye mu bibazo, ntabwo njye tuzagera mu byishimo ngo ikosa. Kwa kundi umuntu atangira kubwira ibintu ukora nsigaye mbikunda kandi naragwaye link ukambwira ati ntukamere nk'isi ndi umufana wawe. Umuntu umuntu abikubwira? Yarabimbwiye imbere y'Imana ishobora byose. Ngo ntukamere inki? Ntukamere nk'isi ndi umufana wawe, kanze nkureke naramuborotse. Sure? Ngo sure. Siko abantu baraka. Ariko nanjye da hari uwabimbwiye. Araborotse. Yarabimbwiye ndavuga wa? Ese ntibitanekereza uwo munsi yatangiye gukora nagazaduha link. Ariko nabonye ibyo ari gukora ari byiza ta. Katubaharira Imana. Ariko reka nkubwire, akenshi ibintu abantu bose baciye intege Imana ibibirimo. Imana iri kumugisha. Reka nkubwire rero ngiye abantu bari kuguca intege cyane. Imana ni umukobwa nzi w'umwana mwiza mushobora kugirana ikibazo bikarangira nyine uw'umwana mwiza ntari birye buranana. Nana n'umwana mwiza ukumva. Nana ni inshuti nziza cyane. Nana n'umwana mwiza wenda bashobora kuba afite inshuti zitari abana beza, ariko Nana n'umwana mwiza. Nana n'umwana mwiza. Kandi Imana izamuha iterambere. Ni ukuri pe. Ndobonera yamaye nana n'ikintu cyo kunywesha. Umuyani we wabandi nako ni umukobwa wawe wakuyemo. Ndi kunywa ji ya mura yashigaje. Nawe sha nanjye sinzi, nabonye uriya mukobwa yihariye ari mu bantu akubwira avugira hameze nkawe cyakoze. Rero njyewe hari ikintu bazi, uzi ko abantu bazi ko mbika inzika, njyewe kubera ukuntu mvugira iyo unkoreye ikintu mpita ndakara. Rero reka mubwire, uba urifashe upanga, mbabara mbwira ukuntu wapanze, ugapanga gutekereza gukoresha nyine keke ari njye wakwihamagariye. Oya mva mubwire, njyewe n'undi twari dufite gahunda ugira anniversaire nabiganiraho naga ndambwa rero Neri njye ni mupostinga ndumva babiragije, reka tumwihorere n'umupostinge si mupostinge nta nubwo ndi bumuhamagare, tumupowe noneho tuzamutumira kwa Kibonke. Uri kumva noneho waduhamagaye, uri kumva umamagara mfite gahunda yo kujyana amura ku byicungo, noneho tubona amasaha abiri buze kuganga, ndavuga ati byamamire ku byicungo reka mbyihorere, ndavuga ati reka dutungure Neri. Uri kumva nagushimbuje umwana wanjye ariko nanjye ni umukobwa wawe. Uri kumva rero ngira umugabo unyumva yahise ajya mu mujyi ajya gushaka keke, niyo mpamvu bambwira ngo dutegereje imodoka iri kuva mu mujyi. Namutegereje maze nk'iminota 30 nicaye, twahanye gahunda ya saa 8. Nyine namutegereje kandi ntabwo nari gufata moto, amura ntabwo ajya kuri moto kubera ko agira ikibazo cyo guhumeka. Oya birumvikana, njyewe kubera ko noneho wari wambwiye ibyicungo numvaga ugiye kumuzana hano mu byicungo. Oya ntabivuga nabi twari ariko ntabwo ari byiza cyane, aburo bandangiye numvisha ari kure. Ahubwo hano ni bikene n'iby'abantu bakuru, uriya ni mutonya cyane. Samujyane Simba Center ibyicungo byiza. Simba Center ni hagana he? Nyarutarama Gacuriro. Kandi iki nakibajije, sinakubwiye ngo wambajije mu mujyi, ndakubwira mu mujyi naho nzi, ahandi ndahaza ariko mu mujyi niho. Ko muri wiki turi kwa kangahe? Turi kwa kane. Oya aza nimugoroba harimo abana benshi nyine ni Nyarutarama nyine, abana baho nibo babuzuyemo. Nzajyana n'umukobwa wanjye uzambwire ngo yerekeze. Ni ukuri nanjye ndashaka cyangwa aza guhura na Amora, byamfashije mva nzaza kumwisura. Ariko muri industry bose niwe muntu wa mbere mboneye umwana. Ndanamukunda ni ukuri cyangwa ufite umwana mwiza, ufite umwana mwiza noneho mana yanjye. Uburyo ndebye ubona nabyara umwana mubi. Nawe wabyara mwiza ariko nuko yanze kubyara mani. Ese reka mbabaze, ndacyari umwana. Gusa mani kubyara byongera nyine byongera inshingano, gusa bitengeye nuko nkuzi ndabizi neza ko wabishobora. Ariko nyine nabishobora ariko tube turetse. Ngiye kwisarira. Wowe reka nkubwire. Tuvugishe ukuri, kiragiye wakigusubizamo akagusubiza ubukobwa bwawe, wabyara n'ubundi kiriya gihe? Oya kubera nkubwire njyewe kiriya gihe ntwita nari mfite ubushobozi bwo kuba nakuramo inda, kuko nari mfite akabari, nari meze neza pe, nari mfite amafaranga. Njye nagiye kureba mama wanjye, ngenda ndamubwira rero mama ndatwite. Mama arambwira ati utazibeshye ujya n'igitekerezo cyo gukuramo inda, genda ubyare umwana, ibintu byose waba ufite nimba utekereza ko uzabura abakiriya uzahomba bazagende, ibyiza biri imbere. Ndakubwiza ukuri ko kuza muri industry hari nkanahirwa akenshi biri mu nzira ya mura. Uri kumva ko yako maze kubyara nibwo nabaye nyine umuntu ndakura, ubundi nari akazingo, nibwo nagize igikuriro. Mura n'umushuti wanjye mu mujyi arambwira ariko wazagiye muri filime, ahita amuzana Bunduki, nibwo Bunduki kunjyana. Rero impamvu nyamukuru ngiye ituma ntangira gukora cyane nkajya nshaka izindi nzira nyine, apana kuvuga ngo ngiye ndicara ahantu hamwe, nuko nari nzi ko mfite inshingano nyinshi kuruta uko kuvuga ngo nzicara ahantu hamwe bamemba amafaranga wenda maybe atanyishyurira inzu, atagurira umwana amata, atakora ibintu byose. Oya birumvikana. Ngenda ndavuga rikagenda ncengera hano ugasanga buri muntu wese agira inshingano yo ku muntu ufite umwana. Nk'ubu ngubu umwana wawe mu kwa 9 azatangira kwiga, azatangira ishuri. Ishuri ry'abana rirahenda. Rirahenda. None ejo ndafite anniversaire kandi kumva ni ibintu byose biba bigomba kunsaba amafaranga. Niyo mpamvu ngenda nsha mu bintu bigize ariko nkagira n'umuntu nyuma. Gusa sha ibintu bya Imana ibirimo, ari my daughter imeze neza, ari my love imeze neza, ari n'indi ngiye kubaha pe. Kandi no kutajya umakaza mu bakinnyi ubu ubona nyina nabi. Noneho nzakaguha. Uri kumva sha na vlog nazo ntacyo zazitwa nyine bangerageza gushakira ahantu hose kugira ngo ndebe ko ibintu byaboneka. Oya ariko nibyo byadanje, nibyo byadanje. Niyo mpamvu rero mba mvuga njyewe kubyara none aha. Nushaka ubiretse. Be haracyari na kare. Nanjye ubwanjye kamanze nirere. Nanjye ndacyari. Ngana nawe uzi wenda nshaka kuba nkuruta ariko ngana nawe nari mfite umwana. Nyine urumva nanjye bimbayeho nkubwiye ukuri nanjye nabyakira. Ariko Ubu ngubu Gusa nanone iyo ntabwo umwana aricyo ageze kintu hariya, nifuza. ntabwo uba ukivunika cyane, uba usabwa byinshi kuruta ibyo wasabwaga kera, ariko ntabwo uba ukivunika. Uba wamusiga ukajya mu kazi, ugataha akakubwira ibyabaye. Uri kumva ko bitandukanye no kumusiga ari uruhinja bashaka kumukubita ntunage. Njye nkunda n'abana, maranjye nkunda abana cyane, sinzi Uzabakunda impamvu. cyane nubyara, ni nabwo uzamama agaciro, nuri agaciro umuha. Banza wumve nkubwire, Neri. Iki? Bureka gato nkubwire. Njye uko nabiciyemo, n'urukundo ukunda mama wawe ruzikuba nk'inshuro 1000, ruzikuba kubera ko nyine uzanyura mu bubabare mama wawe Yanyuzemo. yaciyemo nyine, no, Oh. nibwo uzumva agaciro Sister ka wanjye ajya mama wawe. kubyara, sister wanjye ajya kubyara, nagiye hamwe abagore nyine baba bari kurira. Mana, nagezeho numva umutima urandiye, ndasohoka mbwira mama, ndamubwira ati: "Ibi bintu ntabwo nabasha kubyakira." Uzi kumva umuntu ararira, akaza akajya abwira muganga ngo: "Basi nguhe iki umbage?" Uri kubona itende, kandi ntabwo yakubaga nyine. Ahita akubwira Wayimaraho ngo uzi iminsi ikintu ushaka 3. kuma, ngo genda wicare iyo, ngo nicyo nyine. Yagwa umva nk'iminsi wamara n'iminsi 3 maze utarabyara, wiyirirwa Hari wiraramo. umuntu wambwiye ngo we yamazemo iminsi 5. Uri kumva icyo ndi kukubwira? Rero urukundo ukunda mama wawe ruriyongera, noneho uba ufite impamvu yo kumukunda, uzi neza. Aka kanya ntabwo mama wawe yakubwira ngo njya kukubyara mwana wawe narababaye ngo ubyumve. Ntabwo ushaka kubyumva utarabyara ngo umare nk'ukwezi udashobora kugenda neza no kwicara, ujya kuri tuwarete ukitabaza abakurambere, nibwo uhita uvuga ati: "Njye nibwo Cyane namenye agaciro ka mama n'ubundi cyane njyewe cyane." Kubera ukuntu narezwe na mama, nzi agaciro ke. Ubu kazi ndabyumva, ubu kazi cyane, ariko noneho ukumva birushijeho ibi bintu Mama nkubwiye. Banza wumve ibintu nkubwiye, ugende ubibaze mama wawe. Cyaza ndabizi neza ko mba ntarabyumva, ariko na sha. Umukozi se kamamaga bigenze bite? Banza wumve icyo akubwira. Bigenze bite? Barabagonze. Oya sha, winera. None se Mike, wumva nguzi uzasubira gukora kwa Killaman? Yego, kubera ikize nzasubira. Nyine tuvuge urugero, Killaman arakena, wamukenera kubona? Yego, mbega reka nkubwire, nirinjye nabigusobanurira. N'ubundi kiriya afite nta muntu yayimye. Ngiye kuba nagenda ku wa kane cyangwa ku wa gatanu nkigomwa umunsi umwe, bitwaye iki? Ko n'ubundi uwo munsi ushobora gusanga nta kintu nari ndi gukoramo kizima. Ngiye ikintu namubwira: courage, ibyiza biri imbere. Ubwo nyine nimba warakoranye n'indyarya, ni byiza kubimenya, ukamenya n'abantu muri kumwe, nibyo man. Kandi iyo umuntu ateye imbere, ntago iterambere ryawe rishimisha abantu. Akenshi uba usanga abantu muri kumwe kuko hari icyo ubaha. Uri kumva, iki nicyo gihe kigeze ngo umenye abantu bawe ba nyabo, kuko nta kintu none ubu bari kugukurikiraho. Ubu ngubu abantu uzabona bakuri hafi kino gihe, uzamenye ko ari abantu bawe. Abakuri kure uzamenye ko bawukurikiyeho amafaranga. Nibyo namubwira. Aha guys, rero mwakoze kubana natwe kuri Neri Official. Wakoze kwitabira ubutumire bwanjye. Nzaza. Ariko Nanjye wanjye yaraje arayishimuta, nanjye nzaza. Wese wangura. Muzambabare tumukorere prank atayizi. Ntabwo wangura. Uzamuzana chéri wawe. Arava. Chéri wanjye sinamugira. Guys, ku muntu waba wifuza ku mukunzi wanjye, ndi single. Kuva namenyana na Neri, imyaka igiye gushira, ntabwo arambwira ko afite chéri. Nuko ntawe. Mwese abasore i Kigali ntabwo bakubona, ntabwo bakubona. Ahubwo se barabona? Aranabikubitira. Shamara barambeshyera. Guys, mukore rero subscribe, like, comment, munagisharinge mwebwe bose Nukuri. bakirebe. Mana yanjye, sinzi, abantu banjye ni ukuri baranshimishije, ndabakunda, bankoreye ibintu nanjye nkajya numva ndimo ndaguruka, naragurutse. Nibyo nakubwiraga rero. Sha mana, mwarakoze, ndabakunda. Bye. Nongeye kubasuhuza rero, ahangaha ni akavidewo gatoya nafashe kagiye kuntungura. Ni umushuti wanjye twari turi kumwe rukamfata hano rero, bari banganirije ngumva ngo ntabwo ngo ari bubimenye, ngo umwe mumuganirize cyane. Sinsetse, mpindukiye nahise mubona, mpita mera nk'igiti, mba ndasetse. Reba n'ahantu ahantu baturutse, ahantu mbareba neza, ndaseka, ndaseka, ndavuga ati: "Maranjyaga we, urantunguye." Nikaba ararakaye ati: "Gute uciye ahantu ubona?" Reba kuki utaciye inyuma yiwe? Ibi bibazo gusa nyine. Mana yanjye, twarishimye, byari byiza, narasetse ariko umva byari byananiye kwifata. Nkayambwira ati: "Mana yanjye, aga urantunguye, ndumva ntunguwe, mbuze icyo nkora gusa nyine. Mana yanjye, nabuze ikintu nkora gusa." Byari byiza, narishimye. Mikubwo yari yababaye ati: "Gute umutungura umuturuka imbere? Ntabwo bishoboka." Kandi byarumvikanaga ahantu twari turi, cyangwa se nyiri inyuma yanjye byari kwemera, ariko ahantu yanyuze ni ahantu namurebaga neza gusa nyine. Abahungu ndi hatari gutungura. Akisobanura, akamubwira: "Se kuki utaje wakije?" Ati: "Nari kwasatse mu muyaga." Mumbwire, hari ahantu hari umuyaga? Gucana ikibiriti byabaye ibibazo. Noneho uraje urebe ibintu bakora, agicane, namara kugicana ahita ashyira, yibagiwe gushishuka ka kantu ko hejuru, bahora bafasha. Umva, Mana yanjye, bari basekeje. Mika umujinya bamwishe, nkayambwira ati: "Ii, nuko nyine nta kundi." Gusa nyine bahise bandirimbira. Mana yanjye, umva nari ndimo guseka, yavuga ati: "Mana yanjye, murantunguye, murantunguye kabisa, ndatunguwe." Gusa nyine byari byiza, barandirimbiye, ndiririmbira. Mana yanjye, byari byiza pe pe cyane. Hari handitseho "Happy birthday Nelly Agami, love you." Ni ukuri nanjye ndabakunda cyane. Noneho ikintu ngiye nikanga ubusa, baragiturikije, mba nari hafi yo kwirukanka. Gusa nyine narishimye, umva byari byiza. Mpita rero abakobwa urabazi, mpita ntangira kumubwira: "Tuzi rero ukuntu wari kubigenza." Gusa nabanje ndamushimira, ndaje mpita mubwira: "Ubundi wowe ushaka kunungura wari kubigenza gutya, ukajya unabigenza gutya, ukajya unabigenza gutya." Ntangira kumwigisha uburyo ki yari kunungura. Gusa nyine byari byiza, narishimye, Mana yanjye. Noneho ukuntu yari yarambwiye ngo: "Umva, ngo njyewe ntabwo nagutungura, ngo nako ntabwo nagupostinga, ngo nta nubwo ngo kuri anniversaire, ngo ushaka, ngo nari busy cyane, ngo nari mfite akazi kenshi, ngo niyo mpamvu." Mpita mubwira ati: "Na aga kweri barebaga post zanjye bakanyihorera, urumva?" Na aga kweri agahita avuga ngo barabivuganye ngo babireke bazantungure. Ni ukuri naratunguwe kuko sinabitekereza, kuko twari turi gukora ikiganiro, ndavuga ati: "Aba bantu, Yesu we!" Icyakoze kugira inshuti ni byiza, ni inshuti nziza, ni ukuri ndabashimira Miki na Aga. Imana igisubizo ahantu bakuye, batumye mbona n'umwana wa Miki. Miki yari yazanye n'umukobwa w'Imana yanjye, afite umukobwa mwiza pe, mwiza. Hari handitseho "Happy birthday Nelly, we love you Agami." Umva byari byiza pe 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 pe. Umva, mwakoze rero kubana nanjye, nizere ko mwarebye ikiganiro cyose. Thank you, God bless you. Abantu mwese mukomeje gukora subscribe, ni ukuri ndabashimira. Mukomeje kureba ibintu byanjye, ni ukuri ni byiza pe, ndarishimye. Imana ijye ibongera umugisha. Bye, ndabakunda.